Julius Caesar ni filime yanditswe na William Shakespeare isohoka mu 1599. Julius Caesar ni filime tugiye kubagezaho isobanuye mu magambo y'Ikinyarwanda ndetse igaragara mu buryo bw'amashusho. Nkuko twabivuze, Julius Caesar yavutse ku wa 12 z'ukwa karindwi mu mwaka w'ijana mbere ya Kristo, apfa kuri tariki 15 z'ukwa gatatu muri 44 mbere ya Kristo. 15 z'ukwa gatatu hari ku munsi wa Ides of March. Yapfuye afite imyaka 55 y'ubukuru. Julius Caesar yari umujenerali wo mu Roma, akaba yari n'umunyapolitiki. Yari umwe mu bari bagize triumvirate ya mbere, abyita ngo ni first triumvirate. Noneho tukavuga ngo uyu yari yarayoboye ingabo z'Abaroma ubwo barwanaga intambara za Gallic Wars, mbere y'uko atsinda Pompey muri Civil War. Rero byaje kurangira ahindutse umunyagitugu guturuka mu mwaka wa 49 mbere ya Kristo ageza ku gupfa kwe muri 44 kuri wa munsi wa tariki 15 z'ukwezi kwa gatatu ku munsi wa Ides of March. Muri 60 mbere ya Kristo twavuga yuko ariho hashinzwe triumvirate ya mbere iyoborwa n'abanyapolitike batatu bakomeye muri Repubulika ya Roma. Abo ngabo ni Pompey na Marcus Licinius Crassus n'undi witwa Gaius Julius Caesar ari nawe tugiye kuvugaho birambuye. Aba bagabo nk'uko mubabona ku mafoto nibo bari bayoboye triumvirate ya mbere. Aya makuru yose uko tuyabagejejeho n'andi yose tutabagejejeho, ushatse kuyamenya mu buryo burambuye wareba ku rubuga rwa Wikipedia, kandikamo Julius Caesar, uraza kubibona byose. Ngaho tubifurije gukurikira no kuryoherwa ndetse no gusobanukirwa, kandi mugakora ubusesenguzi bwimbitse kugira ngo murusheho kumva neza iyi play ariko mu buryo bwa movie. Njyewe ugiye kuyibagezaho nitwa Habiyambere Jean Damascene, ndi umwarimu.